muntu ubundi abikora ati abantu benshi baba banyibazaho ariko ntabwo ariko abandi bakobwa bateye. Hari umukobwa bavuga ngo ni umumotari ngo yiteje imbere. Abakobwa barabazi amafaranga bagiye kuza bayabatwara. Twari tuzi ko ikimotari cy'abagabo gusa. Ariko rero buriya nanjye nshaka umugore w'umumotari mama. Ngwino tubwire kuntu bimeze. Umugore w'umumotari. Ushaka? Umugore w'umumotari. Ngwino. Urucabana. Urifuza umugore w'umumotari? Usobona baba batasobanutse mama. None se ubu wafata umugore mukora akazi kamwe mukaza mu rugo mukabubaka. Ahubwo ne. Nuko byubaka neza cyane. Ntabwo mwakubaka none uyu munsi yabuze amafaranga nawe ukayabura ngo mwabahugu. Nuko bikora ruzungu. Ukuntu biba bimeze umugore w'umumotari wabuze amafaranga nayo akayabura noneho afande agaterekaho ku televasiyo ugeze mu rugo wamukubita ndagaze. Aravuze ati uyu munsi ubaye uri kurakora ikimotari uri igitsina gore polisi ikakwandikira ugasanga nta mafaranga utahanye byaba ikibazo yagukubitira mu muhanda. Oya njyewe nkeka ko televasiyo ntibakayifate nk'ikintu kibi. Ko televasiyo aba ari ikosa wakoze baba baguhaniye. Ntabwo numva yuko rero wabihora umuntu. Ahubwo mwafatanya mukayishyura ukavuga ati sheri wanjye rero banyandikiye niba we ntayafite akavuga ati ku munsi wo kwishyura nzazana 5 nawe uzana ibindi mugafatanya. Bakavuga uti ntabwo wadutwara ushobora kuduta mu muhanda. Okay, abamusuzugura aba bafite ya myumvire mibi. Nkuko ubu ngubu ari umuntu uvuga ati gese natega sipiro arimo abona 75 hariya. Ariko iyo ni imyumvire iri kure cyane abantu bagomba guhindura imitekerereze ahubwo bakagomba kumenya icyo bagomba gukora. Kuko iyi viziyo turimo nta mugabo, nta musore, nta mudamu, nta mukobwa. Akazi kose ni kamwe muri iki gihugu. Kandi bose barangana. Kandi akazi kaguha icyo ukeneye ndumva nta mpamvu akazi ugakora neza kaguhesha icyubahiro. Wigeze ubivuga ngo se ngajyanye ngo nk'inkoko yabura nejo yabura ariko ashobora kuyabonera umunsi umwe akayaveresa umunsi umwe. Vie tubwire no kandi n'undi wari we wese niyo yatabara umukobwa. Vie natubwire ukuntu abamotari bisizemo ngo abakobwa babi nibo bagomba kuba abamotari. Oya njye nyiza mu kimotari mwaravuze ngo kubona umukobwa mwiza ngo w'umumotari ngo biba bigoye. Ibyo uyu mumotari ibintu yaba arimo kuvuga ahubwo yahindura imyumvire agashaka imitekerereze ngo baba bumva ari ibintu ngo by'ibikara ngo bibyibushye nk'abagabo batwara moto. Ahubwo abakobwa beza baba bafite isuku bagomba gutwara moto bari smart. Ahubwo uyu nguyu nawe tukamukangurira yuko ahubwo yagenda akigisha abagenzi be nubwo ari umusore akabakura mu giturage akabazana bagakora akazi aho kugira ngo birirwe baraba amayibobo ku mihanda ngo umusore akamuhamagara ngo aze baganire. Ntabwo ibyo ngibyo ari byo. Aka ni akazi ka kinyamwuga agomba kugerayo agaparika moto akavuga ati genda mu kazi kanjye kuriye bampaye ndayikugejejeho nushaka ko tuganira urafata nimero yanjye uzampamagare mu kindi gihe. Ariko ubu ngubu izi saha ngende mu kazi kanjye. Iterambere rikoroha hagati mukora akazi kamwe. Ego riroroha. Hari n'inshuti yanjye nzi rwose ishatse vuba yego barabana rwose. Ariko ni ukuvuga ngo noneho icyiza cyabo moto y'umwe yagizaga isida. Ariko ubu ngubu ubwimwe isigaye umwe ajyamo agakora yaruhaga n'umugabo nawe akajyamo. Ahubwo njye mba mbona ari byiza. Umwe arakora nijoro undi akore ku manywa. Oya niyo rega wazinduka saa 11 za mu gitondo ukataka ukageza saa 6 z'amanywa n'umugabo agahera saa 6 z'amanywa akataka akageza saa 4 z'ijoro umusaruro waba wabonetse. Matane ko byumva? Nayo ndabyumva gutya ahubwo urabona ungira no musisitara burike. Ubundi ndi kubona ari na mwiza azora burike. Ese mutu muri koperative y'abamotari igitsina gore kingana iki? Ni benshi nayo njya mbabona ni benshi cyane. Umutima uhisemo uyu nguyu umukobwa impamvu mbonye ameze neza kandi abona aba yanifunze nayo nisongeye i Kigali nyine. Agisongiza zisiguye iki mu byo Kigali? Isongiza zisiguye iki? Zisobanuye iki se? Nyine urabona isongi mani ni umuntu uba uri ku cyangwa nyine tu. Aho umuntu zijya mu gitaka nk'iki ngiki. Hano mu ivumbu urabona biterwa na moto yakunisa. Imbaye hanaguje ifite imyeru avuga ati uyu munsi ndi bujye mu ivumbi. Hari n'igihe uba yabuze avuga ati kanihangane njye mu kavumbi ejo nzahanaguza. Ariko ejo sinzakora ku gitaka.
bikari wakabi Alright, reka twongere tubashimire mwe mudahima gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi kandi ziri ko muri amahoro umugisha n'amahirwe by'amabi bageraho buri munsi na buri isa. Reka nizere ko aho uherereye uri kurakora bigakunda kuko Uwiteka yamaze kukublessinga, kuko Uwiteka yamaze kuguha umugisha. Wowe uyu munsi ushobora kuba wakoze bikanga ugahangana bikanga ukomeza ushiremwo akabaraga. Ejo bizagenda neza ubona ko byagenze neza ntukije cyangwa ngo wihenure yisi ni gatebe gatoki ibintu birahinduka ejo wasanga umeze nk'asaba abo bimyerera mwabantu umwe impamvu mpagaze mwino mihanda ya Kigali nabonye bamwe mu bakobwa biteje imbere bamwe mu bakobwa bashatse gukora bigakunda Imana yagiriye neza aravuze ati ntuzibe cyanke ngube indaya mwuno mujyi wa Kigali akunda guhaye akazi keza nagutoranije akazi yo kuza utwara abantu hirya no hino kameramani impamvu sizeho kamera nonaha ni kugira ngo unyerekere uwo muntu tubashe kugenda kumuganiriza nimba ari buri bikunde ko ari butuganirize simbiza ko turabasha kugenda tumuganirize bimwe mu byo dutekereza cyangwa bimwe twabariza abaturage reka mbanze ndamwiyenzeho ndamubaza ati ese wantwara mota meze bite ngimba afite amatsiko yo kuvuga ngo ese abana b'abakobwa ko barimo bagenda bihangira umurimo aho ugasanga abana bagenda bishora mu bintu bijanye n'ubusambanyi ese ibyo bintu wewe uri kurakora ubona ari byiza cyangwa nabishimije imiryango ko mbashije kubona umwana w'umukobwa hano hantu yabashije kwiteza imbere cyangwa akabanza kwihangira umurimo mu byo asanzwe akora reka mbanze mwiyenzeho ndamaze ati ese kuva aha ngaha kugera aha ngaha urantwayira ngaha reka mbanze musuhuze mutemeze bite namahoro amakuru yawe Makuru ni meza. Ndi kujikagugu. Uri kujikagugu? Ni bimwe ngahe? Bibiri. Mata ntabwo uri munsi cyo mu muhanda. Kubera mfite ubwoba ntabwo uri munsi cyo mu muhanda. Kuko gise wumva ko nagusuka mu muhanda. Isubu ngo bonkuba imoto tugwanye hasi. Nje nawe ninde yatora uyundi. Ubwo se gusuka ni ikinyarwanda. Ni ikirundi ngende umurundi naje kwibariza amakuru y'ukuntu uri umumotari hano wonye n'ugambere bintangaje ko umwana w'umukobwa kuva hona kabaye ariko arakora ikimotari. Gusuka nukugwa hasi yego. Oya ntabwo naje kugwisha abantu. None se ubu ngubu tubaye tugyuza ahantu ugasanga bibaye ngombwa ko moto ihirima. Muri ngewe ari utwaye n'utwawe ninde yaramira uyundi. Ninjye ugomba kuramira uwo ntwaye. Ufite imbaraga se? Ndazifite nyine. Uvugisha ukuri? Yego. Mutakugira ngo wisange uri kurakora kano kazi byagenze bite? Mbere na mbere. Nje nakuze mbikunda. Kuko moto nayimenye mfite imyaka 13. Urumva nari ntaragera no ku rwego rwo kubona ibyangombwa. Nkajya nyitwarira gutyo mu makaritsiye. Ariko nyine by the way natwaye n'igare hano mu mujyi wa Kigali. Ncuruza aho mvirope za kake nirirwa ndi nyonga. Bene mbere wanje kuba umunyonzi w'igare akuza gutembera uza gufata na moto. Ubuzima bw'igare bwari bumeze gute? Ubuzima bw'igare urumva ngewe nakuze nyine ntazi kwikorera ku mutwe. Ibintu byose buriya niyo wahambira amajerekani 20 ku igare nayatwara. Ariko nyine kumbwira ngo nkiri ikintu ku mutwe twebwe iwacu umutwe n'uwo gutekereza ntago ari uwo kwikorera. Ubwo rero mu buzima bwo gutwara igare Kigali urumva natwaraga na matabaro. Urabizi ko hano Kigali amagare bayanga kubi. Bayazira kubi nubwo nirirwaga nkonji umumotari unyuza akaba nkubise inkonji mu mutwe abo batwaye mu modoka nka kuri bari muri ambutiyaje nkumva inkonji mu mutwe bintera ariko ngiye nyine ntabwo byambabaza ahubwo naravugaga ati kamatane wenda mige perime ya moto nanjye ngiye negiserira nk'abandi kuko urumva uyu mumotari yanyuragaho ndi gusunika nanjye nawe ati yamba mfite agaperime nanjye mba nkuruye bikanyorohera. Ubwo rero nuko kugira umuhate wo kuvuga ati kananjye nyine nige perime. Ukimara kubitekereza ibyo bintu byabashije gukunda cyane byarabanje biravunana unyura mu nzira zivunanye kugira ngo bigereho. Nukuvuga ngo ngiye nakuze numva nzaba umumotari nabitekerejeho nkiri umwana ariko bitewe n'ubuzima nyine ntago gupfa kubona amafaranga nyine ngo ujye kwiga ntago biba byoroshye. Ubwo nyine nabanje nyine nari mbifite mu mutima ko nzabikora ariko nyine ibishoro bijya kubyiga ntabyo mfite. Ubwo niyo mpamvu nabanjije gutwara igare mpiga ibishoro igare rwose niryo ryanyishyuriye kubona perime. Mu buzima bw'igare uravuga ngo iri gare ryaramfashije kuba nabona ibyangombwa cyangwa uruhushya rwemewe kujya mu muhanda. Igare nk'amafaranga wowe warikoreyeho
ni nk'amafaranga angana iki? Amahoro n'amahoro. igare rwose nararikoresheje nta kibazo pe nabonaga amafaranga nuko nyine inzego zigenda zihinduka ntabwo ubonye perime waguma kujya kunyonga igihe haba ari danje. Igare se ryo ryaraguciye nk'amafaranga ngahe? Ni cyo kintu cyo kindi ryo ryarakumariye mu buzima bwawe bwa misi yose? Igare ryamariye ikintu kinini pe ku buryo ntabwo narivuga nabi nanze no kurigurisha n'ubu mu rugo rirahari. Ugitwara igare se ntabwo bajya bakuvuga amagambo ukavuga ngo uyu mukobwa yarabaye igishegabo cyangwa uyu mukobwa yarananiranye? Wabyihoreye njye ntwara igare icyo gihe ndabyibuka imvura yari yaguye kandi napakiraga mvirope wenda nk'ibiro 50 ndi guterera ku gasogera ariko ku gasozi kanyerera karimo umusenyi mba ndanyereye ngwisha ivi na ya mizigo ubwe ishaka kunyubarara hejuru ariko ndayitangira urumva nari nagwishije ivi. Hanyuraho umumama rwose yari muri ba mama bajya gutonora ikawa igikondo. Umumama sinzamwibagirwa yari umumama ukuze pe uri nko mu myaka za 50 kuzamura ariko yarifashe mu mayunguyungu habe no kunyeguza arifatanga ariko ngo abakobwa ko mwigize incege mukigira inshinzi mwigize abagabo tubwo birinze bukugwa hejuru wari ugushya waruriki. Kandi mu by'ukuri igare ryamaga amafaranga ku buryo icyo gihumbi yari gukora mu ikawa nanjye nawe bukimuhemba ariko kukabona ngo ndi kunyonga igare akumva biravunanya akumva ndi umukora busa ariko uwo mubyeyi nyine njye burayi umpemukiye ukambwira nabi ahubwo bintera motivasiyo ibaza yuko yambwiye ibyo ngibyo ndi kujenjeka nyine ari kumbwira ngo biguhira imyeho urebahe sinzi aho imbaraga zavuye nahise niyegura nta n'ubundi bufasha nyine bumfashije. Aragenda aseka n'abandi bagore bagenda baseka ngo abantu bigize inshinzi ngo umukobwa ngo yigize inshinzi ngari gutwara igare mw'uno mujyi. Yego ubwo rero ariko nabona nyine nk'umumotari anyuze atwaye akamoto nkavuga ati nanjye nkafite byanyorohereza urugendo ariko nyine nakuze mu buzima bwanjye nkunda moto kurenza ibindi binyabiziga bibaho. Tugeze mu buzima wenda bwa moto bw'igarumva ko bwari buvunanye tugeze mu buzima bwa moto ni ikihe kintu gishobora kuba cyarakuvunye uvuga ati uyu munsi byanga byakunda ubuzima bwa moto ndabuzi aho buvunanye naho buryoheye? Nanone ikindi uretse hari akantu nanibagiwe ku igare ntwara igare nigeze njya mu ikaritsiye bita Gashyekero bamvugirije induru imihanda irahagarambura naho nyura igare ndivaho ndarisunika ku buryo abantu bagushungereye baravuga uti n'ubundi uyu mukobwa atwara igare byanga byakunda bo barakomeraga ngo gira urungu umukobwa atwaye igare byatangiye ari abana n'abantu bakuru barahurura bafunga umuhanda komanda nyine urumva buri igare ni ikintu kibi uririho umuntu akagutera ubwo bushobora no kugwa ubwo njye narivuyeho ndarisunika paka marenze ariko abantu nyine n'ubu no mu muhanda hari umuntu utungugwa uri umukobwa akumva ngo ni ibintu byadanje mana abakobwa natwe turashoboye abakobwa bafata amabuye bakaba abafundi ariko n'abagabo barashoboye nabo basigaye bakubura mu muhanda imirimo twarayisharanganyije. Ntabwo wagiye kuvuga ati n'ubundi ko ntwara igare bizoshobora kuba byamvira nk'imbogamizi zo kubura umugabo? Njyewe numva yuko umugabo yakanga umuntu ngo nuko akora numva yaba ari injiji. Nta umugabo muzima utekereza ubona aho isi igeze ubona aho ubuzima bugeze ntabwo yakanga umukobwa ukora ahubwo iyo abonye ukora aravuga ati kabisa nifuza umukobwa ukora. Urumva ko biba byiza ko bwa ati nanjye ashobora gukora nanjye nkakora tukazahuriza hagati tukajya gender balance kuko nicyo gender balance imeze. Erega nubwo abagabo wenda hazamo n'akantu ko kwihagararaho ntabwo wenda kuba nkorera amafaranga bivuze ngo wenda singaye n'abagabo babo ariko njye mba numva atari byo. Njye iyo ndi mu kazi mba ndi mu kazi iyo ndi mu rugo mba ndi mu rugo ubwo nanjye mba nabaye umwana mu bandi buriya no mu mikino nkunda ushobora kunsanga muri karitsiye ukibaza uriya ni wa mumotari tuzi ni ukwiyambarira tukigira kwibyinira n'abana tukikinira agapira kavese uriya muntu ubundi abikora abantu benshi baba banyibazaho ariko ntabwo ariko abandi bakobwa bateye. Hari umukobwa
hari umukobwa bavuga ngo ni umumotari ngo yiteje imbere. abakobwa barabazi amafaranga bagiye kuza bayabatwara. Twari tuzi ko ikimotari cy'abagabo gusa. ariko rero buriya nanjye nshaka umugore w'umumotari mama. Ngwino tubwire ukuntu bimeze. Umugore w'umumotari. Ushaka? Umugore w'umumotari. Ngwino. Ni urucabana. Urifuza umugore w'umumotari? Usobona wowe utasobanutse mama. None se ubu ngubu wafata umugore mukora akazi kamwe mukaza mu rugo mukabubaka. Ahubwo ne. Kubyubaka neza cyane. Ntabwo mwakubaka none. Uyu munsi yabuze amafaranga nawe ukayabura ngo mwabahugu. No kubikora ruzungu. Yego ukuntu bimeze. Umugore w'umumotari wabuze amafaranga nawe akayabura. Noneho afande agaterekaho ku televasiyo. Ugeze mu rugo wamukubita ndagaze. Aravuze ati uyu munsi ubaye uri kurakora ikimotari uri igitsina gore polisi ikakwandikira ugasanga nta mafaranga utahanye byaba ikibazo yagukubitira mu muhanda. Oya njyewe nkeka ko televasiyo ntibakayifate nk'ikintu kibi. Ko televasiyo aba ari ikosa wakoze baba baguhaniye. Ntabwo numva yuko rero wabihora umuntu. Mwafatanya mukayishyura ukavuga ati sheri wanjye rero banyandikiye niba we ntayafite akavuga ati ku munsi wo kwishyura nzazana 5 nawe uza n'ibindi mugafatanya. Imuzi iterambere rikoroha hagati mukora akazi kamwe. Ego riroroha. Hari n'inshuti yanjye nzi rwose ishatse vuba yego barabana rwose. Ariko ni ukuvuga ngo noneho icyiza cyabo moto y'umwe yagizaga isida. Ariko ubu ngubu ubwimwe isigaye umwe ajyamo agakora yaruhagaha n'umugabo nawe akajyamo. Ahubwo njye mba mbona ari byiza. Umwe arakora nijoro uyundi akore ku manywa. Hoya niyo rega wazinduka saa 11 za mu gitondo ukataka ukageza saa 6 z'amanywa n'umugabo agahera saa 6 z'amanywa akataka akageza saa 4 z'ijoro. Umusaruro waba wabonetse. Matane ko byumva? Nayo ndabyumva gutya ahubwo urabona wongera uno musista arabura iki. Ubundi ndi kubona ari na mwiza ntazo arabura iki. Ese mutu muri koperative y'abamotari igitsina gore kingana iki? Ni benshi tu naye njya mbabona ni benshi cyane na. Umutima uhisemo uyu nguyu. Umukobwa impamvu mbonye ameze neza kandi abona bayanifunze nayo nisongeye i Kigali nyine. Ntabwo uri gushona. Agisongiza zisiguye iki mu cyo Kigali? Isongiza zisiguye iki? Zisobanuye iki se? Nyine urabona isongi imani ni umuntu uba uri ku cyangwa nyine tu. Aho umuntu zijya mu gitaka nk'iki ngiki. Hano mu ivumbu urabona biterwa na moto yakunisa. Imbaye hanaguje ifite imyeru avuga ati uyu munsi ndi bujye mu ivumbi. Hari n'igihe uba yabuze avuga ati kani hangane njye mu kavumbi ejo nzahanaguze. Ariko ejo sinzakora ku gitaka. Ubundi cyera baravuga ngo umugore akora akazi k'abagabo ngo abagikora akora imirimo y'akahebwe. Y'akahebwe. Babaye igishegabo. Oya ibintu byose abagore n'ubundi babaye nk'abagabo. Ibintu byaroroshye. Bose umugore ko yubaka n'inzu umugore umusakura etaje yuriye. Igitsina ikavuga ngo ndaguhe igitsina ko cyangwa ndaguhe igitsina gabo. Oya igitsina cy'urabona ntago yagihinduye ariko ku mirimo yarahindutse bose asigaye bakora bimwe. Uravuga tubungubu igitsina nta kigeze ihindura ku imirimo yoyo ni yayindi. Imirimo yo umugore usanga ari kubaka yuriye etaje ewana bari urucabana ubundi ibintu byaroroshye. Mumbarize nk'imbogamizi nk'uyu nguyu mubanye mubana yakugiraho mu bijanye n'akazi kanyu ko urakazi kundusha. Ni nk'izihe mbogamizi ubonamwo uyu nguyu yakwankira mubanye mubana? Koresha ikinyarwanda yakwankira se ubwo ndamenya. Yakwankira nyene je sinzi nuko nguko tiko ndabivuga. Yakwankira. Yanyangira. Imbogamizi. Bivanye n'akazi kanya avuga ati aka kazi kubi ibintu yabikoze ntangere mu rugo. Umugabo umugabo nanga ni umugabo urwana. Ese ngubu ntabwo yatwara igitsina gore muturanye muri karitiyo karaka. Yewe wapi. Mutubuye yatwaye nk'umugabo wo muri karitiyo. Akagenda afata kuri nyashi. Ngaho se. Mu rugo byagendoka. Ariko bura nanye nyangira amatsiko yo gutega abakobwa. Vanatwara moto sinatega moto ngo mbone n'umukobwa uyitwaye. Urabona umugabo yitegeye umukobwa atangiye kugenda afata amana avango ngewe ngo nigira ubwoba ngo ni nyamoto kandi ubwaje maragira abari imikino kuri wagwa abari imikino hoya no kuvuga ngo umva mugabo no kuvuga ngo uwo ndiyo ngo turi nko mu byapa hakaza umugabo
umugabo wenda yambona agahita avuga ati oke ndijyanira n'umukobwa hari igihe abatamo agasekezo bitewe n'ukuntu bari kumukanurira ariko abandi bakagenda babigize big deal ariko ngewe mba mbona ngewe mu by'ukuri nta muntu ndahura nawe ngo agenda nkorakora byigeze bibaho rimwe nabwo yari umusaza ariko iyo ari umujama ahubwo mugenda muganira akubaza wagwane uko azabona perime cyangwa kubaza atese niba utanyemera nta kandi gasisiteri muziranye ntabwo ajya kwaka nimero se none se ka ngo basi muzaye muvugana ibintu oya biretse mubwire ubwo wowe abadamu bagenda bakwaka nimero oya ngewe ubwo ndazibaka kwisanzura ku gitsina gore cyane uyu nguyu ashobora kugira isoni kwisanzura ku gitsina gore kigeze ku gitsina gore kirisanzura oya buri umuntu akwisanzuraho none se ubu nabana nk'ubu ngubu hari n'umuntu ntwara hari ndamugezeho ngiye tutanavuganye akicaraho tukumvikana amafaranga hururu nkamugezayo amagambo aba arayiki kwa kundi utwara umukiriya mu mbeho akagenda kwiyegamitsa agufashe uku nguku ubyakira gute nambaye amakote gutyo se rega ndi mu kazi nta kibazo none se ubu simpeka umusaza nta mugenzi uratwara kubizi ko bakunda kudufata hano kugira ngo akurireho gafata guye ntabwo araza ngo ahite afata hano wa borose amabere se aba ari wo yurire wowe se hari urakururira hakoza ngewe bamfata hano se nk'umugore abizi bagira ubwo yagiye kura nagafata hano wa bora ahita aricakira none se ubwo ibyo bitwaye nase ntabwo bizi iyo bafashe nawe urabizi oya reka nkubwire sibyo ntabwo uratwara derivari ahantu ahubwo nawe ugasanga wabaye derivari ugasanga watwaye ikintu ahantu ariko nawe na moto urayiparitse utwaye ikintu ku musore ahubwo kugishika nayo nawe ukabura hicaye wenda utagiye kure sibyo buriya uri umumotari uba uri umunyamwuga abifuza ko dusangira bose ntabwo ariko twasangira ntabwo bikwiye yuko wenda hari unsaba ati iyo nkoko uzanye wenda nyivanye kuri giriti hoteli ati mota ngwino dusangire amubwira ati nariye ndi mu kazi sibyo yego nuse nawe urakwaka nimero basi none se nimero hari umunsi tutazitanga nawe umbwire nyiguye nimero nawe umbwire nyiguye nimero ndayitanga ndayiguha nibirangirira hano duhita tunahuza njye nimero ndayiguha navuze ngo yishakira umugabo niwumva aho ni sawa njyewe ntabwo nakwima nimero nta muntu ntayiha uyinsabye wese muha nimero kuko erega aka kanya tuba duhurira mu kazi ariko ntabwo uba uzi ngo nkora iki hari umuntu ukwaka nimero wenda hari n'izindi dira ashaka kuguha z'akazi wenda ukigira igufwa ukigira idolari njye nimero ndayiguha umbwira no mu kiganiro nyivuga njye nimero ndayitanga ariko njye numvise bambwiye akanga urashaka n'umugabo w'umumotari nawe uri umumotari ni byose wenda sibyo njyewe wenda nuko bitakunda ariko bibaye byiza byari kuba byiza nuko nafashwe uyu nguyu abaye afite umugabo w'umumotari ntabwo inkwano zasubizwa bose bakoze akazi bakabura urugo rwabaho nabi ntabwo babura ni ukuvuga umwe niba yagize ikibazo undi ari gukora bagira icyo bayakoresha amafaranga kuko hari igihe uyu nguyu yifite amafaranga ye n'umugabo yifitiye amafaranga ye burya abantu babiri banganya amafaranga biragoye ko bahuza mwako kazi ntabwo bishoboka umva njya nkubwire impamvu bashobora guhuza kuko bakoze neza bose kandi kuko umutungo waba uri kujya ahantu hamwe amafaranga bakayasevinga umwe yabura akazi undi akaba yagira ibindi bintu yajya gukora cyangwa agasigamo umugabo agasigara akora ibyo ntacyo byatwara bapfa kuba bari guhuza imyumvire ari imwe nta bindi ahubwo akagirwa amahirwe agashaka umugabo yumva agize umugisha ahubwo yashaka umugabo w'umumotari kuko nawe baba bafatanyije umwuga aho kugira ngo ashake undi muntu wo hanze yaba ashaka umunyamwuga nawe ufite umwuga nk'uwo wiwe yego uyu munsi igitsina gabo kigira irari sinzi ko tubyemeranya rero kugira irari biterwa n'umuntu uwo ari we ntabwo abantu bose ari uko bagira irari ntabwo ndi bujyane nk'uyu mumotari wari urimo kubivuga avuga ngo nk'ukuntu ngo burira ngo bagafata ku mukobwa ngo ku mabere ngo yumva ameze gute ibyo ntabwo ari impamvu ahubwo se bazi ko nyafite ntagire n'icyo anaba rwose kandi agakomeza akazi kiwe akumva nta n'icyo binamutwaye kandi akazi kagakomeza iyo ni imyumvire ikiri hasi mu bantu kuko uyu ni umwuga uriya mukobwa atangiye bivuga uyu ni umwuga abantu bagomba gukora kinyamwuga ntaho bihuriye rero ku buryo umukobwa atabura gukora ibyo agomba gukora ngo niko ari umukobwa yego mbona hari uraturusha wenda imyaka sinzi ubona tugira n'inama kera hari ukuntu bavuga ngo
hari abagore ngo hari akazi batakora aka kazi kahariwe abagabo gusa. murakoze cyane uravuze ngo ndabarusha imyaka mfite imyaka 42 urabona ko ndi umumotari ndubatse mfite abana bageze muri 4 mu by'ukuri rero kano kazi naka kinyamwuga ibyo ngo ntago ngo abagore ngo bagakora cyangwa ngo gakorwa n'abasore akazi kose nakazi iyo abantu babijyanamo neza bagakora neza nk'uyu nguyu ari kuri moto ya Spiro arimo aratwara afite perimi ye n'umuhungu afite perimi ubwo urumva akazi kabo kose ni kamwe ni kamwe ubwo rero ntago twavuga ngo bakavuga uti ntago wadutwara ushobora kuduta mu muhanda. Okay abamusuzugura aba bafite ya myumvire mibi nkuko ubu ngubu ari umuntu uvuga ati gese natega Spiro arimo abona 75 hariya ariko iyo ni imyumvire iri kure cyane abantu bagomba guhindura imitekerereze ahubwo bakagomba kumenya icyo bagomba gukora kuko iyi viziyo turimo nta mugabo nta musore nta mudamu nta mukobwa akazi kose ni kamwe muri iki gihugu kandi bose barangana kandi akazi kaguha icyo ukeneye ndumva nta mpamvu akazi ugakora neza kaguhesha icyubahiro wigeze ubivuga ngo singajyanye ngo nk'inkoko ngo umusore akamuhamagara ngo aze baganire ntago ibyo ngibyo ari byo aka ni akazi ka kinyamwuga agomba kugerayo agaparika moto akavuga ati genda mu kazi kanjye kuriye bampaye ndayikugejejeho nushaka ko tuganira urafata nimero yanjye uzampamagare mu kindi gihe ariko ubu ngubu izi saha ngende mu kazi kanjye yego urumva ko nawe bafite impamvu ziwe zumvikana ko abakobwa bafite ingorane zo koroha mu mutwe hari abakobwa baborusha gusa wenda ikintu nakubwira twebwe iyo tubabonye nk'aba ngaba bari kuri moto twe biradushimisha kuko iyo tubona turi igitsina gabo ukabona abakobwa nabo bajemo bakaza badusanga ahubwo twebwe tubegera cyane kugira ngo tuganire nabo tubabaze bimeze bite nk'uyu nguyu ibyo byose no muri stade wa munsi wo kwiyereka hazaga wa muhanzi yari shuwa nawe yarimo ayobora abandi bakobwa bagenzi be ayoboye ndetse n'abandi basore ubwo rero ndumva ahubwo uyu mwuga ni mwiza ahubwo abakobwa bose bakabaye batugana bagashaka ibyangombwa bakaza bakajya ku mamoto dore ku bw'amahirwe zino za Spiro arimo na nkunganire ya leta ibintu byagenze neza Spiro iraryoshye ahubwo abakobwa bari mu cyaro n'abari mu mujyi nibaze bige bajye kuri Spiro bashaka amafaranga uko Spiro ni pari segonde kandi yihuta vuba cyane kuko moto ni verisi 600 mu rugo bakarya na boss agashaka verisi 600 akayibona buri ku munsi kandi amafaranga kararaho urumva ntago byabura Spiro ni shwagiro nibaduhate batiri twikorera akazi mfite moto zitari munsi ya 70 z'abakire kandi nkotorora umukobwa ntago yaza kunsaba akazi nkamwime ubwo yaba ari imyumvire bibiri abakobwa tuverisa neza abakobwa baverisa neza nta n'ikibazo uyu munsi abakobwa yabuze abakiriya amafaranga ntayakwize harwo wabyihangane okay uyu munsi ashobora kuyabura ariko ejo akayabona niyo mpamvu muri business habamo kwihangana no guca bugufi kandi ukumva ukabana nabura nejo yabura ariko ashobora kuyabonera umunsi umwe akayaverisa umunsi umwe tubwire no kandi n'undi wari we wese niyo yatabara umukobwa vie natubwire ukuntu abamotari bisizemo ngo abakobwa babi nibo bagomba kuba abamotari njye nyiza mu kimotari mwaravuze ngo kubona umukobwa mwiza ngo w'umumotari ngo biba bigoye ngibyo uyu mumotari ibintu yaba arimo kuvuga ahubwo yahindura imyumvire agashaka imitekerereze ngo baba bumva ari ibintu ngo by'ibikara ngo bibyibushye nk'abagabo batwara moto ahubwo abakobwa beza baba bafite isuku bagomba gutwara moto bari smart ahubwo uyu nguyu nawe tukamukangurira yuko ahubwo yagenda akigisha abagenzi be nubwo ari umusore akabakura mu giturage akabazana bagakora akazi aho kugira ngo birirwe baraba amayibobo ku mihanda uyu we avuga ko yatangiriye ku igare ari umugenzi w'igare yego yatangiriye ku igare aza gutera imbere aza kubona icyangombwa cy'ikinyabiziga aje kuja mu muhanda oya bayita nuvuga ngo kugira ngo winjire mu muhanda ubanza kubona uruhushya rw'agateganyo barwita permis provisoire permis provisoire umaze kwibona iguhesha amahirwe yo gushaka kategori A kategori A iyo uyibonye ugenda wongera izindi kategori ujye mu rundi rwego ubwo rero yabonye kategori A ahubwo ngo arashaka na B no akazajya atwara imodoka akayitwaramo abantu akora ubutagisimeni ahubwo niyo myumvire numva ariyo yazamuka akaba yaba arimo gusezera moto arimo ashaka kategori y'imodoka nk'umubyeyi nihe nama wamugira ngo inama namugira niyo gutanga serivisi nziza inoze kandi agakora neza akiyesha agaciro n'uwo mugabo ashaka azamubona
kandi uwo mugabo ashaka ashobora kuba atari n'umumotari agashaka n'undi mugabo uri mu biro runaka kubera ko kano kazi ntabwo ari akazi gasuzuguritse reka ku munsi nimba ashobora kwiverisa ibihumbi 10 arahari inkwano zarabonetse ahubwo nzabaha vitasiyo ntabwo yabura butawe n'abamotari motari we yifitiye ikibazo kuko baramumutwaye sheri yamubura gute arahari kabisa wowe kuramo kandidatire ko sheri yaramubonye ihangane mota mugize neza murakoze cyane reka tugushimire ku kiganiro duhaye wenda tuzahura tuvuga ati ese ubutaha ni Diyama motari ubu gahunda ni ukugenda paka ku ndege uvugira ngo mpaka ugeze ku ndege paka ku ndege izo nzozi zitanye kuva kera se cyane witekereje none oya nzi inzozi zanjye ni ndende ni paka ariko uyu munsi uhuye n'umugabo atari umumotari akakubuza akazi kawe byagenda ute akazi anyereka kandi kazi nkora kama amafaranga nta kibazo ikibi ni umuntu wambuza gukora akambwira ngo genda wicare mu rugo ariko umbwiye ati reka aka kazi ukora iyi bizinesi nayo irimo amafaranga